даже муку гору ямы мирно возим. Suzana amaze gucika urwo gupfa arangurura ijwi ati Mana ihoraho umenya amabanga ukamenya n'ibintu byose mbere y'uko bibaho uziko bampimbahimbiye ibinyoma none mpfuye ndi umwere w'iby'ubugome bwabo bwampimbahimbiye nuko Nyagasani yumva ijwi rye igihe rero bamujyanye kwicwa Imana ibyutsa umwuka mutagatifu umusore witwa Daniyeli atera hejuru mu ijwi riranguruye ati ndi umwere w'amaraso y'uyu mugore rubanda rwose ruramuhindukirira maze ruramubaza bati aya magambo uvuze arashaka kuvuga iki nuko Daniyeli arahaguruka yemarara hagati mu ikoraniro arasubiza ati bayisiraheli mwaba se muri ibicucu uburyo mwatanga umukobwa wa Isirayeli mutitonze ngo mugenzure maze mushakishe ikiri ukuri musubire mu rukiko kuko abantu bamushinja ibinyoma nuko abantu bose bihutira gusubira mu rukiko abakuru b'umuryango babwira Daniyeli bati ngwino wicarane natwe utubwire igitekerezo cyawe kuko Imana yaguhaye ubushobozi nk'ubw'abantu basheshe akanguhe Daniyeli arababwira ati nimutandukanye abo basaza umwe mu mushyira ukwe n'undi ukwe maze mbabaze barabatandukanya hanyuma Daniyeli ahamagaza umwe muri bo aramubwira ati Mungu wasaziye mu ngeso mbi ngaho ibyaha wakoze kera birakugarutse wowe wacaga imanza zirenganya ukicisha indacumura ukarenganura ab'icyaha gihama kandi Nyagasani agira ati Muzice utacumuye nk'intungane nuko rero niba koko arabyiboneye neza tubwira igiti wabonye baryamanye munsi arabasubiza ati ni munsi y'igiti cy'umunyinya Daniyeli aravuga ati nkubwire rero ukuri ibinyoma byawe birakugarutse none ngaho mu marayika w'Imana yawe itegeko araje ngo agusaturemo kabiri ubwo aramusezerera amaze ahamagaza undi Undi aramubwira ati ubwoko bwa Kanahani ureke kuba ubwa Yuda
uburanga bwarakuyobeje dariri kuyobya ubwenge ngo kuko wagenzaga n'abakobwa ba Israheli maze kubera ubwoba bakemera kuryamana nawe ariko none dore umukobwa wa Yuda ntiyabashije kwihanganira ubwo bugome bwawe gaho rero mbwira igiti wabonye baryamanye munsi arabasubiza ati ni munsi y'igiti cy'umushishi Daniel aravuga ati nkubwire rero ukuri nawe ibinyoma byawe birakugarutse none ngaho umumarayika w'Imana arategereje n'inkota mu kiganza ngo gucemo kabiri maze abatsembe mwembi nuko ikoraniro ryose rirangurura ijwi basingiza Imana irokora abayiringira hanyuma bahindukirana n'aba basaza bombi kuko Daniel yari amaze kubemeza ibinyoma barabyemerera n'ururimi rwabo bwite nuko abasaza bombi hakurikijwe nanone amategeko ya Musa abacira ubwo bashatse gucira mugenzi wabo barabica maze umunsi barakora amaraso y'indacumura iyo ni ijambo ry'Imana bavandimwe gukomera ku Mana birakiza umugore mwiza Suzana wari ugiye kuzira akarengane Imana iramurokoye nagira ngo dusesengure gato ku myitwarire y'aba bantu hari aba basaza babiri bakuriye bagasazira ubusa urya ibyago bikomeye ni ugukura mu myaka ariko ugwiza ubucucu ugakura imyaka ikiyongera ariko mu mutwe mu mutima nta kirimo hari n'igihe abantu bagira ubwenge bwo mu mutwe ariko mu mutima nta bwenge iyo umuntu rero abuze Imana mu buzima bwe aracurama abasaza bifuje kuryamana n'uyu mugore Suzana bahimbahimba ibinyoma barabyubaka hari abantu bahurira ku kinyoma bakacyubaka bakagiha intebe ariko kandi banatwawe n'irari irari ry'umubiri rigiye kuzonga benshi bavandimwe ni bangahe uyu munsi basohotse mu ngo zabo kubera irari abagabo bataye ingo zabo kubera irari abagabo birirwa bateretse utwana tw'udukobwa kubera irari aho n'umugabo w'imyaka 60 arongoye umukobwa w'imyaka 20 ese ubwo wambwiye ngo ni urukundo reka da ntabwo urwo ari urukundo umugore w'imyaka 60 arongowe n'umusore w'imyaka 20 urwo si urukundo n'irari n'izindi nyungu zihishe inyuma y'ikitwa urukundo irari rigiye kuzonga benshi abantu bakuyeho ku cyaha cy'ubusambanyi kikitwa icyaha bakise utuzina ni urukundo ni ukwirwanaho ni ukwisura ni ukwisazura n'ibindi byinshi bavandimwe hari abantu bagiye mu myuga itari yo kwabunganizi ngo ibiki ibyo byose ni ibigaragaza ko irari rigenda rimunga imitima y'abantu bisigaye bibabaje kubona abantu barara mu busambanyi ku matelefoni yabo bagendana shitani bayigendana bagendana amafoto y'ibyo baraye bakoze ikibabaje abagore bafite abagabo bafite urubyaro abagabo bafite urubyaro bafite abagore bagashyira kuri za profile zabo kuri za stati zabo ibyo barayemo hari ukuntu abantu basigaye bitangaho amakuru ari n'abatongana mu ngo zabo mu gitondo akabyuka abishyiraho uranuka se uzarwara iki mva nawe ubwo bwenge ubwenge bwo gushyira ku mastati ibyo warayemo ubwo nta bwenge burimo nagira ngo urumbwire abantu batanga amakuru ku mastati yabo ko burya nabwo harimo n'ukuri ubujiji ntabwo ari nk'uko abantu bose bamenya ibyo urimo cyane cyane yari na bibi yari bibi ukwiye kubiguma nawe wenyine kugira ngo utanduze abandi niba ari byiza ni byiza ariko ni byiza byose ntibivugirwa kuri stati ariko noneho kwamamaza ubusambanyi
kwamamaza ingeso mbi ku matelefoni ayo matelefoni dufite muri iki gihe azatujyana bamwe mu muriro w'iteka Imana itutabare ndasaba buri wese kugenzura telefoni ye uyu munsi muntu unyumva uyu munsi genzura telefoni yawe iri bibiki niba harimo ibyica ubugingo cyangwa harimo umuntu ukumungira ubugingo musibe muvanemo musezereho niba harimo umuntu ukugena mu busambanyi musezereho umuntu ukugena mu binyoma ngiye ku kazi ariko ugahambira ivarizi yahe akazi kahehe ugiye muri hoteli runaka ugiye mu maroji ahanaha ugiye gukorera icyaha cy'ubusambanyi reka mbure n'abafite amahoteli namwe kwari iby'Imana izababaza niba uzi neza ubonye neza umuntu yinjiranye n'umuntu utari uwe watinyunze ukamubwira uti ibyo si byo icyumba ukamubwira uti ibyumba byashize Imana izatubaza byinshi buri wese mu rwego rwe ngewe wihaye Imana Imana izambaza ibyanjye mugabo nawe mugore Imana izababaza ibyanyu bibera mu ngo zanyu mucuruzi Imana izakubaza ibibera mu kazi kawe rwose mureke tumaramaze cyangwa se tubwire Imana tuti biratunaniye ibyawe reka twibere kwa Sekibi ariko kuvangavanga Imana ibyanga urunuka aba basaza rero babeshye Suzana ikinyoma cyabo ndetse n'abantu baracyemeye ariko Suzana asenga Imana Suzana yanze kwihindanya akomeza gukomera ku Mana iyo mpamvu uyu muntu yiringiye Imana itamukoze isoni ku munota wa nyuma bagiye kumujyana kumwica Imana ishyira ubwenge muri Danieli Imana imwereka ukuri kose kugeza hari igihe Imana irenganuye Suzana aba basaza urwo baciriye Suzana nirwo bagiye guhabwa Nyagasani udufashe kugira ngo twe kurenganya hari abantu benshi barenganya muri iyi si barenganya mu kinyabupfura barenganya mu buryo bwemewe abandi ntibarabukwe barenganya hari abo warenganije wahejeje muri gereza isubireho pasika izasajya warisubiyeho hari abo warenganije wirukanishije mu kazi hari abo warenganije wibye hari abo warenganije watwaye utwabo hari abo warenganije ucururiza ubuzima ukabahonda udufaranga tw'amafuti hari benshi babaho mu kurenganya abandi Imana idutabara turazirikana Zaburi ya 22 Uhoraho naho nanyura mu manga yijimye uri kumwe nanjye itara ry'Imana no mu mwijima rikomeza kubona Ivanjili ntagatifu turayisanga kwa Yohani umutwe wa 8 umurongo wa 1 kugeza kuri 11 muri icyo gihe Yesu yigira ku musozi w'imizeti bugicya agaruka mu ngoro rubanda rwose baza bamugana maze aricara arabigisha nibwo abigisha amategeko n'abafarizayi bamuzaniye umugore wari wafashwe asambana bamuhagarika hagati babwira Yesu bati mwigisha uyu mugore bamufashe asambana mu mategeko Musa yadutegetse kwicisha amabuye abagore nk'abo wowe se ubivuga wiki ibyo babivugiraga kumwinja kugira ngo babone ibyo bamurega ariko Yesu ariyunamira atangira kwandikisha urutoki ku butaka bakomeje kumubaza arunamuka arababwira ati muri mwe udafite icyaha namutera ibuye muri mwe udafite icyaha ngaho namubanze ibuye yongera kunama akomeza kwandika ku butaka bumvise avuze aricyo batangira kugenda umwe bahereye ku basaza nuko Yesu asigara aho wenyine na wa mugore agihagaza aho hagati Yesu yunamutse aramubaza ati mugore ba bandi bari he nta n'umwe wucirira urubanza umugore arasubiza ati nta n'umwe mwigisha Yesu aramubwira ati nanjye rero singucirira urubanza
genda ariko yerukira ku gucumura ufundi n'ibanzu ntagatifu. Yesu havuye ku musozi w'imizeti, havuye gusenga, havuye kubonana n'Imana, amaze kuzuzwa imbaraga z'Imana. Ura rero akenshi iyo tuvuye gusenga kwa kundi tuba tuvuga ngo turi mu bihe byiza, mu bihe by'umwuka, mu bihe bya Roho Mutagatifu, Shitani ibikubita agatoki ku kandi, ujye njye. Shitani rero itega Yesu, ariko kuko Yesu yuzuye imbaraga arayitsinda. Hari umugore wafashwe asambana. Njye navuga ngo n'ingwe nawe yamenyekanye. Muri iki gihe hari abantu benshi basambana badafatwa bakibwira ko bitakiri icyaha. Bavandimwe, Yesu Kristo aragusaba, aransaba ko tuva mu cyaha. Usambanye bwahinduye isura. Hari abikinisha, hari abakora ubutinganyi, hari abareba amashusho y'urupfu, hari abakwiza ayo mashusho bayacuruza, hari abakuramo inda, hari abanywa kanini bakiryamanira bati nta cyaha cyabaye, n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Ariko Yesu ntaje kugucira urubanza, ariko aje kukubwira ngo herukira mu gucumura, kuko icyaha gihora ari icyaha. Usambanye niyo adafashwe aba yakoze icyaha. Umusore wateye inda niyo atamenyekanye aba yakoze icyaha. Ntabwo ari umukobwa wagaragaye gusa ukoze icyaha. Yesu rero ati utarakora icyaha natera umugore, uyu mugore amabuye nta n'umwe wari muteye. Yesu ati nanjye singucira urubanza, genda ariko uherukira gucumura. Muvandimwe, birashoboka ko waba waracumuye, herukiraho kandi umenye ko icyaha cyose kibabaza Imana. Aba bamuciraga urubanza, baciriye umugore urubanza, baba abafarizayi, baba abigishamategeko, baba abasaza, nta ntungane n'imwe yari irimo. Twebwe se turi bande bo guca urubanza? Rekeraho guca urubanza, ubanze urwicire. Asigaye Imana ikumurikire, ube mu kuri kandi uhindure ibyo ugomba guhindura. Yesu abane nawe akumurikira kube hafi, kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Izina ry'Imana Data.